mwakiriye gute iri huriro mufite ibyo byishimo byishimo dufite nuko yaje iwacu dusanga hanyuma turaryakira nk'umuryango umuryango wa radiyo muri Rwanda muri Afurika igice cy'umuryango munini wa radiyo Mariya ubwo rero ni ibyishimo ko twabyongeyeho byinshi twize uburyo tuba tugomba kwitwara muri uwo muryango umwe umuryango iyo ageze ubutumwa dufasha umubyeyi Bikira Mariya ageze kwanjemo Radio Maria Rwanda ni imwe muri radio eshatu zashimiwe ku buryo bw'umwihariko bitewe n'uburyo yakoze cyane mu myaka itambutse. Byo mwabyakiriye gute byabataye akanyamuneza? Twabyakiriye neza cyane kubera ko mu minsi yashize twari dufite ibibazo abakozi ndetse n'abakoranabushake bakoze ibishoboka ariko cyane cyane abakunzi ba Radio Maria Rwanda barabizi ko mu myaka ishize bitanze cyane kubera na 20 kuzamura cyane muri variatori n'izindi nkunga bagiye batanga kubera ko ntabwo twabahishe imyenda twari dufite imyenda twarababwiye bakugira iwabo badufasha kwishyura uburyo twarageje na 22 nta mwenda dufite dufitiye abafatanyabikorwa rero tukagishimira abaterankunga bacu n'abakozi ndetse n'abakorerabushake cyane cyane abakozi n'ubuyobozi bashyize hamwe byose tubigereho. Murakoze cyane. Imwe mu nsanganyamatsiko iganirwaho cyane muri iri huriro ni nsanganyamatsiko ijyanye na mariatoni. Mariatoni y'ubushize mwayibonye gute, ubu mwiteguye gute mariatoni y'uyu mwaka? Mariatoni y'ubushize yabaye imwe mu mbarutso zatumye n'umwe nturari kubera ko intego twari twemeje twayigezeho ndetse turanayirenze. Ibyo rero bikaba byaradushimishije kubera yuko dufatanyije n'abakorerabushake twagiye muri porosi zitandukanye dukorerwamo na diyosezi ndetse tugendeye no ku ijambo rya Musenyeri inama y'abepiskopi mu Rwanda ushinzwe itangazamakuru iryo jambo bararyumva bigaragara ko ari kiliziya muri rusange mu Rwanda ari abakirisitu muri rusange mu Rwanda badufashije kugera kuri iyo ntego ndetse tukanayirenza. Abantu bashimiwe by'umwihariko turagira ngo mugire icyo mutangariza abakunzi ba Radio Maria Rwanda, abakozi ndetse n'abakorerabushake nk'abantu n'ubundi bagiye kwinjira muri mariatoni y'uyu mwaka. Icyo nabatangariza ni uko twishimiye kuba radiyo yacu yaje muri radiyo ziri ubu zishobora kwitwanaho. Ubutumwa ni uko buri wese akomeza gutera inkunga abakozi inzego zitandukanye cyane cyane buri munsi bakorera Radio Maria Rwanda kandi banagerageza guhura n'abaterankunga ndetse n'abakunzi za Radio Maria bose bagashyira hamwe kugira ngo dushobore kuzamura muri mariatoni y'uyu mwaka. Mariatoni ndetse zaganisha ku byishimo dushakashaka tumana twishimye hanyuma rero kwishakashaka bizatuma dushobora gutera inkunga Radio Maria Rwanda ikomeze igemera. Murakoze cyane Perezidante wa Radio Maria Rwanda ku kiganiro muduhaye.